Ikinamico. Bakunzi ba Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu munsi itorero ndamutsa rya Arabie ryabategura igice cya kabiri cy'umukino witwa Nyirakanwa katuri bibi, wanditswe na Kubwimana Seraphine, unonosorwa n'itorero ndamutsa. Duheruka navuna ingoma na Rukara bikanza kabo kababayeho. Ibyabo byaje kurangira bite? Inkuru mbi yari itashye mu mutima wa Bagure n'inshuti ze ko arwaye kanseri yo mu ibere. Uru rugendo rwakomeje kumubera rubise warugezeye. Dukurikira umukino. Yiga buni ngo ayaya. Ega kuragira ubwo cyakika kurenga. Aje kubona mone myendi itishandama. Uzukuna gize ngura ziri kuye. Uvuga batarabona sharuka. Uze kujya kubona ukabona ikipe y'abapolisi n'abasirikare iguhingutseho baguhamagara mu mazina yawe nkaho ari bo baraya kwisa sha. Amagane. Bakakwambika amapingo batije imbere. Haiko vini goba, gozo sije kumeisha. Sinani zika wanu hanga wakori vya hamutinya gufungwa kuliisha. Haiko mvakandu ranyo mvira. Ngonje mvori vya haruka. Nuni, sikyo ajibja vya jenze vya. Hanyuma siyo pansanga ni vya habari kundekura. Ni mbaraga zifaranga shavu ni goma. Na uundi. Watura ulije ule era azinezi vya habari. Hanyuma vijie guuka basanga hali jumba kilimu mga wazanyo mutoto. Haiko mvira nukuri. Tekereza agize umuntu ukumva ruka. Oya humura ni nawe. Akumva aho bwawe wari mu batanga buhamya mu rubanza rwanje unshinja kwakira abana badafite imyaka y'ubukure muri guest house. Eh? Ahubwo rero vuni ngoma no gufata ingamba pe. Urumva? No guhendura imikorere naho wundi bongeye kugufata sinzi uko byagenda. Ariko sha ubwo bamaze ubwo baruka. Gutese. Banyeretse kwa bifaranga ari kubisahita horo. Amugani. Ara ababyeyi b'umwana bamaze kubona inote bavuga ko batamwandikishije ngo ni mukuru ngo arengereje 20 wa. Umva. Nanye jaranje kandi mu byukuru ya mwana nani myaka 16 yarafite vuba. Kada. Amva vugisha ukuri. Abana b'ikigiye rero nabo basigaye bakura nka za nkoko bororera nyine kuribwa. Nawe surebye uri ya mwana w'umukobwa dora mabere, dora mataye, igihagararo. Wamureba rero ukabona no mugore rwose wo gushyira mu rugo pe. Sinzi ibyo barya bo kanyagwa. Niho batugize bamucutse umumi agira atya akamera amabere amabono reka sinakubwira maze nabo basigaye baze gukubita utuvuta ku munwa maze ugasangura yagirana ongeraho kubagereka imisatsi maze yakureba n'utwo tubere n'iryo buno ritemba n'iryo toto ku munwa atona kajwi none ukahita umva naye mu mutima asotse makandi katitamira umutoto sha reka ninkwere nkwihorere Ogire bigambo sha. Oya, ya cha. Nikoye. Eh? Nzajya mbanza musaba ibyangombwa. Mone gutotora wa mugani wawe. Sharuka, oya reke bya ngivyo. Imana yaduhaye amafaranga tugomba kubaho neza. Ya wa mugana abagire nk'imu rya bihi. Kandi rero none ureka nkwereke. Kubera ko wambaye hafi mu bibazo. Icyumba cyawe muri gese hauzi yanjye. Izahora ari tayari. Eh? Habe kumanywa habe nijoro duziko manje n'umutoto wawe winjiremo ahubwo se vuni ngo kwari undi muntu wamfashije kandi nawe uzi ko ashobora kuzakenera icyumba ntiwakimuhara umuntu wese wagize icyo akora ngo mve muri ariya menyo ya rubamba nge nzamwitura ntiwumva se ariko ntungutse agatekerezo uhaza akoresha umunsi mukuru ukakira inshuti zadufashije Zirimo bakura mu nzego z'umutekano se w'umukobwa n'abumva uramenyeruka ibyo simbishaka rwose bitazankoraho ariko uziko ashobora kuzamo n'abamaneko abanyisubije mu kagozi nibambe none uri bakuri none se vuni ngo ikaramenshuti nziza
konzi kumva bakozi bawe harimo bakanwa kawe bagutanze ya makuru atari meza hano y'impamvu wari ugiye kunera ubusuku birukana ariko rukara rwose urasetsa mbirukana mbashaka wiki mvari ngiyewe nigiza y'umwanzi wanje ngiyewe none uguza kumeza ukoresha umuntu wagucira rwa pirato akagucukurira umwobo umva ushatse wakwemera tugakora iperereza ryimbitse tukamenya uwo mugingo wafashe iriya video akayisakaza yanditseho amagambo mabi vugese yahuze ngo yabaye ibagiro ry'abakobwa bayikoramo n'abana bato uramvira ibyo bintu ariko uziko ari gufungwa burundu ntuzogere kubona izuba gufungwa burundu gusa na guest house yanjye ahubwo bagahita bayifunga bakayidonongira nyine ariko nta mpamvu yo gukora iperereza kuko nge bakanwa kabinda basi none niba tubazi mbere yishyirishijemo azi ko yari yagambaniye vuni ngoma undi nawe ndamwibiki kandi azagumya nkorere muhemba nkorere muhembe mbese ubwo nicyabini ngo tubanye mbase unumva mubwire nibongera kukugambanira nzaba ndo agambanira nde wowe ndakugambanira ubuko nanjye ngiye kwiga ubundi bwenge bw'imikorere mutese none kare agahungu kazegera kava muri gereza ni kare kazi ko kangambaniye ibyaha byose nibikari ku mutwe none azasohoka tese arahera moyo kanyago ariko rero vuni ngoma n'uburiya mwana yarakubangamiye ucobora ko baramurenganye atari watanze amakuru newe yewe ndamuze nta wundi wabikora umuntu wawe ndawuzi rwose arashomoka genda muze cyane ko ntaburewe kuko ari umugore ndamugumisha hafi yanjye mbese niwe mwanzi ngomba kurekera hafi yanjye neza hafi yanjye ukemera kubana n'abantu ariko iriya ngegera izawunera mpaka urumva ibyaha byose bandeze biri ku mutwe we navuze ko yakoreshaga guest house yanjye nyunguze bwite ayo makosa yose akaba yarayakoraga njyewe nta kintu mbizi birumvikana rwose aho ngaho ari umuyobozi wayo ntabwo yari bubihakane natanze pasiporo yanjye noneho babona yuko nyine inshuro nyinshi nabaga nagiye hanze ndi gukurikirana business zanjye hanze mu mijyi itandukanye mu bihugu duturanye kure yaho dore kutana sibaye mu mahanga none se nsibaye mu mahanga nge dore ko n'umunsi basanga uwo mwana hano atari yakoze ibyo ko yari yishakaje umfara ariko rero basanze uwo munsi amakuru yagaragaje kwakoze igifunzo uriya mugihinga ni umutwe ukomeye no gushaka guhangana n'abakomeye ntabwo abizi ntabwo baze kipakina nayo niba gifunge gihere musike ibibazo nahuye nabyo rwose bitumye ugaruka ino ntaje gusura umugabo wawe mu bitaro mu Kakimenyi ubu ndeba naragenza amaguru yarahiye uzi kuzenguruka umujyi ubaririza witwaje ifoto gusa abantu bose bakureba nk'ikimbwa ihaze yewe makanga barakubititse ariko nta kibazo narinzi neza ko ahuri nawe utorohiwe kandi aho bigeze ngiye ntahakwiye kukumva akakureka mugategereza icyo Imana izakora niba umwana wanyu akiriho azaza nanjye ndicuza mu Kakimenyi we iyo ntabwira umwana wanjye amagambo mabi cyangwa ngo namara kumwangavaho kumwumva mwuka inabi gusa ahari wenda si uku biba bimeze basanga atari uku byari kuba bimeze mukanga nyabusa se rushinga biguha ameza ati kwa kuguru kwagize gutya kukaza hagahera gashima kakabyara igisebe mugakomeza kukivura ntigikire ngo haje kuzamo kanseri makanga usemwe bwenguke nkubwire ko ameza ati se kwa ari ukubona bwije bugacya bayisanzemo rwose ariko rero nuko mushyira mu bukristu bwinshi gute se njye njya nkeka ko rushinga biguye arozwe akantu kagahereka amafuti kaza ku mubiri umuntu yagashima kakavamo igisebe kimeze kuriya umuntu akakivura bisanzwe ntigikire nayo ni ngo ni za kanseri ninde wakubwiye ko kanseri bari bugase mukanga mbabarira di ariko ibyo muba muvuga ni ibiki utwese uko tungana ukundi utararwara igisebe ntitwivurisha za karifuma n'inyabarasanya cyangwa tugashyiraho umunyu igisebe kigakira ndabihamya yo ni amarozi ahubwo izo kanseri zitera zidafite aho ziturutse niyo marozi mabi aruta ayandi ni amahembe babaterereza ukabura byanze witwa mukanga rwose ariko mana we nuko utageze muri ibyo bitaro rushinga bigarwariyemo ngo urebe aharwariye mukanga niyo mpamvu uvuga yo yose ahubwo ni indwara igiye kutumaraho abantu kandi witewe n'uko umuntu afatwa ntiyivuze hakiri kare abenshi babanza kwivuza ayo marozi nk'uko ubivuga ubwo nyine bakazagera kwa muganga bitagifite igaruriro nyamara ushatse wagarura umugabo wawe no mukajya mu bavuzi wa mubyeyi we
ibyo ntacyo byamara mukanga bamaze gucukuguru baguciriye mu ivi ayiwe nyuma barebye bagasanga yari yaramaze kuzamuka rero ubu barateganya kongera kumubaga noneho bagakatira ha ayiwe uburushinga bigumuga ushingwe igitangaza no bose bacu ntakagwa hago mu buzima yaba kwashiragaho ariko agakira mukanga ubu rero ndarari nijoro rimwe cyangwa abiri muramukazi wanjye ntiyahatinda ngo ashobokane na musaza Saverina se n'ubundi ko yifitiye intege nke reka reka musaza we yarambwiye ngo avuga nabi kandi nakamenye ko ari uvuga nabi kubera kubabazwa n'umubiri ayiwe ko mfite abana batose nyabusa ubundi nari nkwiye kugufasha ni ukuri wambere inshuti idasanzwe iyo ataba wowe mba narasenye uba warisenyeye nabonye ko ngenda haya kubaha nubwo yanzengurukije umujyi wose nshakisha umukobwa we aho ngarukiye naramubuze nasanze yaratuje nubwo katabura ngo ambwire nabi cyangwa nkyurire ariko ntavuye mu bana banjye uretse na ngenda hayo nanjye harugo nkumbura wabwiye nkumva nakutuka mukanga ndemera ko umwana yari yakoshije ariko warahubutse pe wahora niki wa mubyeyi we kwari kwa karenze umuntu wakarushye hamagara ugira ngo wagarure ya munsi nabwira umwana wanjye amagambo namubwiye uzi ko hari ubwo ndyama nkamurota ngashigukira hejuru sinongere gusinzira kugeza bukeye ubuse disaho ntari hafi kubyara wabona yaranabyaye none se ko umuntu atamenye igihe yari ayimaranye ubwo yamenyekanaga wabona mfite umwuzukuru ntazi yari ariko uhabaririza neza mu bakobwa biganaga dushobora kumenya uwamuteye inda uzi ko ushobora gusanga yaragiye kumwishyingiraho abakobwa biganaga nawe sugira ngo batatu muri bo ntibabyaye mukakimwe uwitwa Umutoni wo kwa Kabahiga yarabyaye uwitwa Claudette wo kwa Rwigamba yarayabyaye uwitwa Kasine wo kwa Rusine arayari bubyaye niba ari icyorezo cyari cyadutse mu bakobwa numva se uzi ko wagira ngo ababana inda basiterwaga n'umuntu umwe mukanga n'ukuntu babyara mu gihe kimwe rwose ukagira ngo bagambanye gutwara izo nda nyamara uraganiriza uwa Yezu mukanga kandi ukamuganiriza neza utamukanga nk'uko wabigenje kuri mukuru we uko nawe wabonye guhora umutuku mukanga mucyurira ngo bamukora ku mabere ngo barakururana nk'imbwa ngo bashurirana nk'imisure urabona ko ntacyo byamaze ibyavuyemo narabibonye warabibonye inshuti yanjye ubu namugize inshuti yanjye kandi namubwiye icyatumye mukuru we atorongera tujya inama rwose ku buryo arabizi ko atagomba kwiyandarika gusa nawe nka nyirasenge ugomba gushyira ha kawe none se kudashaka kundaba mu maso amari uyu mutwe undeba ariko dore dufite iminota mikeya Alfa ndakumva uziko baraye bakwambitse amapingu umva ngiye kwiruka mu muhanda neza neza ndabyumva pe ihangane mukunzi wanjye numvise simbanye akantu kangana urwara ku buryo ntafite umwirwa ihangane rwose maze mu nda harandya ndatitira uwo mupolisi w'umukobwa araza aramfata arankomeza uziko namugira mba nituye hasi none se urabona hari icyo nabaye ndi muzima wirira sha sibyo kandi nukomeza kurira kuri polisi nawe baragufunga baramfungana nawe se ko nahita mbyemera baragufungira bafungira abagore tutari kumwe ntacyo byaba bimariye none se ubu barakuziza vuna ingoma kubera iki koko sha ni iperereza bakora kandi humura rwose nta cyaha afite bazasanga ntawe umuriye n'ibyo uvuna ingoma ndega bande kure urumva nabarangiyeho mudasobwa nakoresha giri nibayibona barasanga ko nari naranditse ibaruwa isezera muri guest house nubwo kuyitanga byari byarananiye kubera gutinya gusezera akazi nta kandi afite nawe Alfa ndetse yombi niba gukatira nzabigenza nte koko aya ihangane ndumva mfite icyizere nzabyitwara nsigiye bagwirure utwite impanga anagomba gukurikiranwa n'abaganga kubera ikibazo cya kanseri
ufunzwe ziriho abakobwa batimenya bakona n'ubusa bwabo koko babutegeze abagabo bababyaye uzi ko wagira ngo bagwire n'umukobwa wacu amare noneho kubera naguta umutwe kuko bagufunze iri joro nakoze amahano arufa ayahe mahano se kandi nzi neza ko bagwire yanga umubwira iwawo ariko nabirenze tekereza n'ukuri uko wabikoreye ikigo arufa namwinginze ngo mbwire iwawo njye kuhashaka mbabwire ibibazo bye kuko numvaga nsigaye njyenyine numvaga nimba ashakisha bazamujyana bakamurwaza kugeza byaye akajya kubagwa bakanamenya abana nuko nabitekerezaga pe nubwo iwacu bazi ko atwite ariko nawe nabwiye ko afite kanseri cyangwa twite impanga babona arwaye tukajya mu bitaro tugataha icyo gusa amari ugomba kubibabwira indwara bagwira arwaye irakomeye ikintu aratwite ntanatwite umwana umwe atwite babiri yego shenge ejo bundi rero indaye nibuzuza amezi arindwi bazahita baba mubyaza umva ko hakeneye imbaraga nyinshi zo kwita ku buzima bw'abo bana n'ubwa mama wabo wakubwira ko nari naratinye kubwira mama ko bagwira atwite byari bikoye kubivuga byo ejo bundi rero twava mu bitaro akabyibonera akabimbaza ngatinya kumubera nta kindi wagombaga gukora tekereza noneho namenya ko atwite babiri anarwaye indwara idakira nshuti yanjye se ko nawe atabihise mu byamugwiririye nta kundi bazabyakira none se arufa ndakumva gufasha iki gushakira umwavoka avoka avuka wo kugira ati se ko ikibazo cyanjye kidakomeye amari ndakuzi arufa ndakuzi wowe urushya ibintu byose ariko ndabona bidakomeye pe oya oya reka ibyo wabona uvuze utyo ejo najya kumva barakumanuye mana yanjye ariko uguzi ko hari manager kandi bose akaba yarivugiye ko ibyahabereye atarabizi kuko yari ari kwizeye akakwigurira business ze kuko yari afite izindi akurikirana mu gihugu duhana imbibi yarivugira uzi ko ntanabasha gusinzira kubera ko nta yindi nkuru iri ku mbuga nkoranyambaga uretse wowe tekereza nuko arufa bamwe bavuga ngo umuyobozi wa guest house yayihinduye ibagiro ry'abana abandi ngo yayihinduye iguriro ry'abatoto mana yanjye nukuri hano utamenya ibivugwa nyine arufa ndumiwe pe uzi ko vuna ingoma ubwe hari inkuru agaragaramo avuga ko yo kugirira icyizere atazi kuri mubi bigeze aho kwica ubuzima bw'abato tekereza aha yewe amari ngo akariho karavugwa reka abantu bivugire ibyo bashaka ariko nawe urabizi neza ko ibyo bavuga byose nta kuri kurimo na nyagasane ndabizi papa nabibona sinzi ko zongera gutuma nkuvugisha none none se abo bana ninjye wabagaga amari ndabizi ko atari wowe arufa nzi neza ko wahoraga uhangayikishijwe n'ibihabera ariko uko ni ukuri kudafite uwakuvuga nanone cyakora kandi ikindi kuba utaratanze amakuru ku bihabera niba byarakorwaga na bose nabyo ni ikindi kibazo ngo naratanze amakuru ibyo se kandi byarandebaga umva di ni gute se bitakurebaga kandi wari umuyobozi wa guest house arufa ahubwo ngomba gushakisha uwo kuburanira naho ubundi wazita mu kagozi ari wowe amari karame uzi ko ariko ko ngukunda va muri ibyo turi mu bibazo arufa gusa nanjye ndagukunda niyo mpamvu mpangayitse ndabizi ni ukuri kuva bagufata sinsinzira ndakumva pe ubwonko bwanjye burarabuzerera ntekereza uwamfasha wapi umusaza wanjye ntashaka kunyumva kandi uzi ko ari mu bayobozi b'umurenge amari mbabarira basi kuba nkubuza gusinzira si byo ntabyo nkubabariramo kuko nawe si wowe gusa umenye ko aho uri ahangaha niba na njyenyine mu isi n'ibibazo byaba gwire dufite abizi ngomba kumurwaza abizi kandi no kwiga ntibinyoroheye ndi mu bihe by'ibizami ndabyumva pe wari wasabye ko ngo mfashe none dore
Amari. Hari umukobwa twakoranaga badufasha. Ndamugutumaho umubwira azabigufashemo. Oh. Eh rwose. N'umwana mwiza ndabizi ntiyabyanga. Oh. Ariko tuzi. Unaryama uruhuke rwose dore amaso yawe yatukuye umukobwa mwiza nkunda. Sibyo? Hanyuma uki wanjye uvane mu mudasobwa yanjye ugenduye ibiki. Muri bayi mama se koko ni wowe? Uko niko umuntu yakira umugore badaherukana koko avuna ingo. Nuko rinda tunguwe pe. Nyine nari nirambitse gatoya baza kumbwira ngo ugeze hano. Umva nyine ni nk'inzozi ndose. Inkuru ni impamo rero ntabwo ari inzozi. None se ko ari wirambitse hano ni usigaye bavuna ingo? Niho nibera da. Nyine nafashe icyumba kimwe nyine. Kandi umuntu umwe nyine urumva ko kimagije. Kwa mwarimu ugiye se nari kuguma mu ruzurungana kuriya njye nyine. Ariko narwo nyine rurimo abarukodesha bakampa amafaranga nta kibazo. Ariko njye navuna ingo mukunda amafaranga. None se ubukonje urumva bigenda bite? Nyine ubwo turabana hano. Ariko se nibura mpobera wabona n'ibicuro maranye iminsi byancuraga kongera guhobera umugore wanjye umaze imyaka myinshi yibera mu mahanga. Si mpagurutswa no kuguhobera vuna ingo. Naho ko nagiye urakuze nagiye nguturutse n'abana banjye. Atari ukunyanza ariko ri. Wajyanywe n'abanyamunwa rwose bakubwiraga amagambo atari ukuri. Kuhitamo nyine gutuma umugabo wagukunze uragenda. Ikinzanye nta kindi ni amakuru nabonye azunguruka isi vuna ingo. Urabizi ko mu byo nahara iriya guest house ntirimo. Ariko rwose iyo nampamagara aho kwigoriza uzi n'ahangaha kuko guest house se nta kibazo ifite rwose. Nta kibazo ifite n'inkuru zose zayikozwe zivuga nabi vuna ingo. Uribwira ko amasoko wabona agaso uzakomeza kuyabona? Nikabitera arafunze. Ubu ndakora uko nshoboye ngo nsubize ibintu byose ku murongo. Nubwo ntarabona nyine umuyobozi mushya. Nakomeje kukubaha rwose kuko kuva na kera wambwiye ko kugira ngo business nk'iyi igende neza hari uko dushaka umuntu rwose wabyigiye akayiyobora neza. Vuni ngo uri umugabo nashatse ndakuzi. Impamvu naguhunze urayizi neza kandi. Ikindi nawe urabizi neza ko ntandu urivugira ubusa ku musozi. Nayo byo kuko nyine ibyavuzwe byose byarabaye. Ariko nyine ni kwa kundi umuntu aho umuntu akaza akamwizera wese wese yarangiza akamukosereza. Simvuze ko wahaye akazi ari we kibazo vuna ingo. None se uri bushatse kwizera abanyamakuru badafite ukuri kuri njyewe noneho aba ari njye ubishyiraho. Iyo mbigira mu ruhare mbapfunganye nawe. Ariko rwose iperereza ryimbitse ryarakozwe basanga ari we munyamafuti. Mbese yakoresheje ububasha namuhaye mu nyungu ze bwite. Afatanya n'abagabo b'ibigoryi bahohotera abana. Urumva? Nkunze ko bivugiye ati abagabo b'ibigoryi rwose. Ibyo bigabo by'ibigoryi rero nibyo byagombaga gufungwa. Naho manaja wararengana. Olive uramenye uti ivanga mu byo utazi. Ibyabaye byose ntago wari uhari ntubyivanjye. Aha, reka nkubwire vuna ingo. Kuba ntabi nta ntibivuze ko ntagira amakuru y'ibihabera byose. Guest house nyikurikirana umunsi ku wundi. Ngo iki? Ibyo wowe n'ibigabo by'inshuti zawe mubamo byose. Ndabizi hatavuyemo n'iki na kimwe. Kubizi rero ufite amakuru ko nta makosa nyine yakorewe hano njyewe mbizi. Uzi neza ko inshuro nyinshi mba ndi hakurya nkurikirana guest house naho twahubatse. Aho ubujyo mukorera hakurya mwashatse kuba ari byo mukorera hano. Mwirengagize ko hano ubuyobozi bwashyizeho amabwiriza yo kurinda abana no kubahiriza uburenganzira bwabo. Arewe ubwo ugiye gushinja ibindi bihugu kutita ku burenganzira bw'abana rero. Ntunshinje ibyo ntavuze vuni ngo. Aha wari ufite manager z'ubwenge. Uzi kuvangura ikibi n'ikiza. Ni nacyo mwamujijije. Ori, no mwakire rwose. Tugeze amavarisi yawe mu cyumba ukarabu na ruhuki. Nako kuruhuka tukujyane no muri sauna. Ubyo nkeneye ni ukuri kuruta ibindi vuni ngo. Urabizi neza ko nanga akarengane mu buzima bwanjye. Sinakwemera kwica ubuzima bw'umuntu muhora ibyaha byawe. Kwiki? Utambwire ko uri indege ukava ku mugabane ukaza kundi kubera iriya ngegera uri. Uriya mwana witi ngegera wibagiye ko ari njye wamuhaye akazi vuni ngo.
Ikindi kandi impamvu tutahombye nuko twakoranaga umunsi ku wundi. Ibibazo byose wamutezaga nararaga mbimenye. Rero uko wakoresheje ikoranabuhanga umusibye ukamufungisha. Niko ngiye kurikoresha nanjye nkamufunguza. Uvuze ngo cyore. Ikindi abakozi b'ibicucu bagufasha gukora ibidakorwa. Simba shaka hano. Chamari. Alexi, wanze kumfasha none ndebere indi nkuru banditse kuri Alpha. Ubwo kuraho nazafungurwa. Ngwino wicara hano ku gitanda cyanjye nkubwire. Nambwire iki? Nako ryama Mari, ndabona usa n'utigeze ugoheka. None se ubuko ko ari wowe wagoheka Alexi? Yesu, ndebera n'ukuri. Uyu mukobwa twese mufasha umenya namurya inzara umubiri wose. Niba uvuga ni biki koko? Ndashaka kubanza kukubwira ko ntanze gufasha umukunzi wa Mari. Uriya musore ikibazo kikirimo abantu bakomeye bafite amafaranga badashaka ko ibyabo bijya hanze cyangwa ngo baryozwe ibyo bakoze. Hey, niyo mpamvu ubona itangazamakuru rikataje mu kwandika inkuru zishyushye gutyo. None se koko nk'uburisi utinyuka gusebya umugore wa bosi we arumva bizamugwa amahoro. Risi ni igikoresho cy'abo bagabo bikomerezwa bashaka gutwikira amafuti bakoze. Hey. Keretse wamumurira Alexi. Iyi guest house nayitwikaho yari iri gahinduka umuyonga ikibagirana burundu. Ibyo byose urabivugishwa n'umubabaro. Umubabaro? Mbese Alexi, amaherezo ni ayahe koko? Nawe urabizi Alpha baramumanuye ngo iminsi 30 yo gukora iperereza. Ibyo ndabizi. Bakimumanura hasakaye inkuru ngo impamvu yakoreshaga guest house mu nyungu ze bwite nuko yari ashyigikiwe n'uwahoze ari umugore wavuna ingoma baryamanaga, ari nayo ntandaro yo gutandukana kwawo. Amari, ihangane pe. Chase. Ugomba kumenya ko imbuga nkoranyambaga hari abazikoresha mu gutanga amakuru y'ukuri, abandi bakazikoresha mu nyungu zabo bwite bashaka kugira ibyo bahisha. None se Alexi, ndakumva nkawe kuri umuyobozi ukabuzi neza ko arufarengana. Ukaba uzi ko ibivugwa byose ari abashaka guhishira ibyaha byabo. Wamfashije ko umuntu yigirira agahanga agataka karinda urugo Mamari. Uti iki Alexi? Mwana wa mama rwose umbabarire sinabyivangamo shwi. Nanyangaza ngo ntiwabyivangamo Alexi. Wambabariye koko ko nkwinginze. Erega nshobora kwivanga muri iriya dosiye ugacya nakoriwe uremereye kuyirusha nanjye ngafungwa Mari. Rega musaza wanjye w'umunyabwoba. Umunyabwoba? Nawe waba ugira. Ubu uracecetse uz'ukuri ngo ni ukugira ngo udafungwa. None niba Alpha azize ko yabwiza gukuri shebuja akamubuza kwakira abagabo bazana abana muri guest house no kubahohotera, akabuza abo bagabo guhohotera abakobwa bahakora, akaba bifungiwe kubera abayobozi mwe mutinya wanyu amafaranga, urumva abana batazakomeza guhohoterwa. Nta mama uracyari muto koko. Ubu uramenya ko ibifi binini bimira udutobungu. Uribeshya cyane sindi mutarexi. Uribeshya. Ndakuza ahubwo nuko ntawe nkuriye niba ari uko mugiye kuyobora igihugu cyacu muhishira abanyabyaha bagakomeza kwidegembya hanze banakomeza ibyaha byabo inzirakarengane ziwunera. Amari ihangane. Ndabizi ko ubabajwe nuko umusore ukunda afunze, ariko nta kindi nakubwira, nta n'icyo nakumarira rwose. Icyakoze ndakizi n'ingufu z'ifaranga. Ikibabaje nuko ubizi ukaba udashobora kugira icyo ubikoraho kandi uri umuyobozi. Umuyobozi? Uretse gato nitaba Alexi. Alo? Karame? Ndakumva muga? Ngo? Ngwiki? Ni ibiki bibaye Mari? Sawa. Yewe, Alexi, wamfasha ukangeza ku bitaro aho bagwira rwariye? Aho bagwira rwariye? Muganga akubwiye ngo iki se kutambwira? Mbona wagize ubwoba bwisha Mari? None se ameze ate muga? Bagwire ntarakanguka. Icyo twihutiye ni ukumutandukanya n'abana yabyaye. Abakobwa babiri beza rwose bari kwitabwaho n'abaganga kandi bameze neza. Mana we! Ushimwe ni ukuri wa mana we!
cyane. Naringeze ubwo hanze ko baguriye hapfuye agapfana n'abana babiri mu nda we. Imana nyagasani, Imana ndagushimye, ndagushimye. Humura rwose. Ngawirira rero. Shira umutima hamwe pe. Nukuri. Oi, Imana we. Urakoze nta kindi navuga gusa. Nayihangana humura. Ubuse koko bagwiriraga ubuzima ngo ariho abana be koko. Oya buzagaruka humura. Arafatwa afatanyije kumwita arafunze. Ubuse Imana yanjye ibisi bibazo. Ndabyitwaramo nte ngenyine. Ngo arupfa? Ubuse ni se w'abana? Oya. Ntabwo ari se. Arafa ni umukunzi wanjye. Yakoranaga n'abagwire niwe wamumpaye ngo mucumbikire. Ese mama wowe nawe muzi neza ko bagwira arwaye. Ikindi buriya nubwo tuvuga ko agomba kubagwa naho Imana yonyine pe, kuko niyimenya byose. Iriya ndwara yamenyekanye ayimaranye igihe. Ubwo tugize amahirwe akabyara akwiriye kujyanwa aho bashobora kumubaga bakanamukurikirana ubuzima bwe, abana bakitabwaho mu bundi buryo. Mana yanjye, nonese abana turabaho ikimuga. Ni ugushaka ko bagomba kubaho nawe urabyumva. Nonese n'uburiya mwana w'umukobwa ntimuramenya iwabo? Yanze kuhavuga neza neza muga. Ni ukuri kw'Imana. Ntako ntamugize ariko arambwira ko ntaho agira. Mana yanjye we. Nonese ko arwaye akababyeyi abana babiri koko? Wa mwana we, urumva iwanyu bari bukomeze kwemera kwigerekaho ibibazo koko? Kugeza ubu nta kibazo nari mfite. Kuko papa yamushyirishije ku cyiciro cyacu tubasha kubona mituweli. Ndabyumva. Ubwe rero akoreye udufaranga ababyeyi banjye ndetse na Alpha turamwongerera mu gihe yiteguraga kubyara ndetse no kugura imyenda y'abana. Ndakumva. Ariko nyine urumva ko yiyongereyemo kubitaho nyina adahari ngo bose. Ihangana Mari, ihangana rwose ukomeza kurira. Ndakubyoroshye mvuga. Gutunga abana b'impanga mukanita kuri nyina arwaye ntabwo ari ibintu byoroshye pe. Mukwiye gushakisha uwabo w'uriya mukobwa rwose. Ndabyumva muga. Nicyo mugomba gukora. Nanjye rwose iwacu nabateje ibibazo pe. Kandi baranyishyurira kaminuza yigenga. Ubu baranitegura ubukwe bwa musaza wanjye. Nubwo afite akazi ariko bagombaga kumufasha cyane bakamukwera, bakamufasha kwihutisha kubaka inzu ye ikarangira kuko yari agiye gukodesha. Maze papa arabyanga. Nibyo rwose ndabyumva. Ubu mwenda wa muganga ndawiyambuye sibyo? Tugiye kuganira nk'umuntu usanzwe mukuru kandi uzi aho isi igeze mu birebana n'ubukungu n'ibindi bibazo biri mu bantu. Nta kibazo. Simvuze ko gufasha umuntu ari ikibazo. Nanjye bibaye ngombwa namufasha pe. Yego. Ariko no mu gufasha umuntu ashyiramo ubwenge sibyo? Umuntu uri gufasha ararwaye kandi indwara arwaye ishobora kumuhitana mukamubazwa. Kuko wasanga baba batazi ko anarwaye, batazi ko wenda anatwite. Hari umukobwa ubana atwaye inda agahita atoroka iwabo akigendera. Ese umubwirwa n'iki ko atakoraga ahantu bakayimutera akanga wenda no kuyijyana iwawe? Ubuse kuko twamubazwa dute muganga? Aha. Umuntu yararwaye tukamuzana kwa muganga. Alexi. Amari, kurira. Ntutindanye na muganga, ngira ubwoba ko nawe waba urwaye. Uyu niwe muyobozi se wambwiraga? Uyu ni Amariza mushiki wanjye umwe Imana yampaye. Alexi, Bagwire yabyaye sha. Ariko ntarakanguka. Nari mfite ubwoba bwinshi. Muga, mushiki wanjye uyu reba rero, niba ari ukububuheta akaba na bucura icyarimwe, yaratese cyane. Ni kwa Mari. Karame. Urarizwa n'iki kandi wumva inshuti yawe yabyaye? Mfasha. Nanese ko ibyo muganga mbwiye binteye ubwoba. Ngo? Muga, mubwiye ngo iki? Icyiza ni uko musaza wawe ari umuyobozi Amari. Arahita yumva vuba ko ibyo nakubwiraga ari ukuri. Bagwire uriya nibyo, kuko twakomeje kumuvura tumufasha uko dushoboye pe. Kugeza ubwo muri iri joro yagize umwuka muke bakamuhamagara nk'umuganga wamukurikiranye. Tukihitura kumubaga ngo tumubyaze abana b'impanga yari atwite. Abana bari aho pe.
bagomba kwitabwaho kandi bameze neza. Yego nabyo. Bashobora no kutahatinda kuko ibiro byabo byari bimaze kwiyongera. Uyu mushiki wawe rero mba ndamubaje ntiwabagwire ni he ko bagomba kumenya uko amerewe. Ati simpazi. Uko biri kose iwe bagomba kumenya ko arwaye kuko indwara arwaye si iyo gukinishwa. Agomba kujya mu bitaro byita ku barwayi bayirwaye hano mu gihugu cyacu. Mu minsi mike turamuhimbangukira gutabara imujyane. Muganga ari mukuru amari. Ni ugushakisha uwababuriya mukobwa. Abana be nabo mugomba kubashakira amata. Ubu mukanya baraba bashonje kandi nyina ntashobora kubonsa. Kudakinze neza se wizeye kuri bungendane gutyo gusasha. Nabonye habambye ngo nsigaye nikenyera. Oya, uriya ntazagukangera isi. Ni wowe wanjye, kuko ni wowe umenya yuko nariye cyangwa ntariye. Wabonye atararahana ijoro rimwe agahita yigira muri bene wabo se? Ariko rero bose, nanjye ndaza kukureka. Kuko ibyo wansezeranyije byose rwose nta na kimwe wakoze. Ariko uzi ko mu bakobwa bakora hano ari wowe uhembwa amafaranga menshi se? None se amafaranga niyo wansezeranije cyangwa wansezeranije kuba manaje? Oyo sibye ko hari igihe nyine umuntu yishima akemera ibidashoboka cyane cyane twabagabo. Ariko rwose nawe urabizi pe. Nzibiki bose nzibiki. Kuko bisaba amashuri udafite nyine. Akazi kose arufa yakoraga ndakazi rwose. Uretse ko nshobora no kwihugura ngafite. Ariko ibyo nakoze byose nkabyiturwa. Bebe, ngwino wicare hano sha. Uyu munsi rwose unambaye neza cyane. Wayoye. Ugasengeri gatuma ndeba igituza cyose uko cyakabaye. Ujye urukambaye sha. Akajipo se. Akajipo, nako nuko da. Wow. Amaguru meza rwose, mama ari itonzira yo guha. Nawe urihuse, urumva hari intoki zawe zise zigera. Zigera hehe. Kandi ndabibona nawe warunkumbuye nubwo uje wijije sharisi. Bose nyine ndagukunda cyane nawe nuko utabibona. Ikibazo ni uko ngo ibyo ushaka kunizeza ariko nagusaba kungira umuyobozi w'ibyawe ukabyanga. Kandi rwose umva ashaka kukuramo imyenda ashaka ndumva ntagishoboye kwiza. Ndabyanze rwose bose, banza nanjye ubyemere. Ubuse nzajya mora nakorekana nigende. Oya, nabyemeye, nabyemeye. Babarira wigenda, ongera wica, ongera wica. Urabibona ariko ko nisengera se yivana. Ye baba we, ye baba we. Ndagufashe vune ngo, ndagufashe. Ubwo ntafwe. Hamara bakumwe ugende washana we cyabakobwa. Oya, umva rero vune ngo, umva ndagufite wese wese. Ori. Umva nkubwire mukanya gataye amashusho unakorakora ku mabere akari agakobwa ngo ni umukozi wawe akwitendetse wowe yemana wese. Umva mukanya gato nanjye ndabanyagije ku mbuga nkoranyambaga urabibona kandi. Oya niko nkubwiye. Oya wibikora utyo wowe saba icyo ushaka cyose ntakintu mbwira. Oya nsaba ibyo ushaka. Umva nkubwire ndashaka ibintu bibiri ndasohoka hano ari kubisinyiye. Ikihe n'ikihe? Kuko uriya mukobwa niwe wakoresheje cyane cyane avuga amanjwe, none impamvu yanyu ndayibonye iragaragaye. Nyine njyewe nabyemeye, icyo ushaka cyose ndagikora. Ni ukuri pe. Ubishyize ku mbuga nkoranyambaga, naba nsabye kandi nanabizira. Njyewe bibiri, mbwire. Amari, kutandikura. Wandikuye kuzi kurimo gutera abantu isoni. Babarira di. Nakazi kabo.
Uzi njyewe igihe umaze mu buroko narakubuze warakize. Yabajyanda sinye. Warakoze cyane Mari. Wandushije gutekereza. Nge numvaga ikibazo cyoroshye ndi bibozwe bakande kurangataha. Sinigize intekereza ko bazamanura. Ya rero buriya bakigufata. Nese ntangira guhangayika. Birumvikana pe. Umuntu usesengura nabonaga kwifatwa ryawe hari kigisha inyuma. Gusa uko ndekuye byancanze pe. Narindaho muri gereza ntegereje kuzita urukiko. Hari bagenzi banjye dufungwa mwe banafashaga gutegura urubanza. Ngiye kumva numva barampamagaye. Ndasohoka. Ngeze mu biro by'umuyobozi basanga avuna ingoma. Ndetse n'umugore we na Rukara. Barambwira ngo akiri ibyangombwa bya gusohoka utahe. Nuko naho gutaha iwawe ngo uryame usinzire wirukira hano kwa muganga. Nta kundi nagomba kubigenza Mari. Naguhamagaye kuri telefone ndakubura. Hamagara wa mugenzi wanjye wadufashaga kurwaza Bagwire. Ambwira uko bimeze. Niko guhita rero nza hano. Alpha. Ndakumva. Umutima wawe urarenze pe. Gute se? Mbere yo kwitekerezaho utekereza abandi. Umutima wanjye ntiwarenga uwawe n'abagize umuryango wawe. Nemeye kwakira umuntu mutazi. Ninde se umaze igihe arwaje Bagwire? Samariza? Nindugura amata y'abana yabyaye. Sababyeyi be na musaza we. Waretse musaza wanjye kuko namurakariye. Naramurakariye? Naramurakariye ni mama y'Imana. Ntako ntamugize ngo mfashe bakure kure ariko ntiyamfashije. Musaza wewe murenganya. Dosiye yari ikaze. Amari. Nzakwizirikaho kuko bagutwaye naba mpumbye ubuzima bwanjye bwose. Ninde se wakuntwara? Ahubwo se yaba njyana. Abakumenya bose bashaka kukunyiba. Ahubwo guhera ubu ngubu ngiye kujya nceceka. Nanjye nzajya nceceka sha. Nibyo rwose. Nzakuvuga bakakuntwara ngasigara n'imyizi munsi. Ariko rero wanjirishije. Nakujirishije gutese. Wazanye n'ibindi twari tukivuga ko musaza wanjye yanze kumfasha. Nakubwiye ngo idosiye yari irimo abantu bakomeye. None se waroroshye. Aha, bakomeye kumurusha bakagira n'amafaranga. Kandi urabizi ko aho rikubise horoha. Ndabizi. None se urebye uko mfunguwe ibyobona bidateye urujijo. Umuntu woherejwe muri gereza n'urukiko asohokamo adaciye mu rukiko. Ibyo ntacyo bivuze Alpha. Ibyo ngombwa ni uko nkubonye. Ndakwinginze ntuzongere gukandagiza ibirenge mu marembo ya guest house. Ya wimbusa. Ahubwo ngomba gusubira mu kazi bitarenze icyumweru gitaha. Ngo icyo Alpha. Niko bimeze. Ariko uri umusazi. Sindi umusazi ndi muzima rwose Mari. Ntabwo uri muzima Alpha. Umuyobozi wawe agufungishe akugerekeho ibyaha utakoze nubona bagufunguye usubire kumukorera. Umva Mari. Oya, ubu guest house ifite umwenye Mari mushya. Ariwe madamu wavuna ingoma. Urabizi ko aba hanze. Mfunguye rero yanshyize mu modoka. Ambaza aho njyana musaba kunzana hano ku bitaro. Namubwiye byose ku murongo. Harimo na dosiye y'Abagwire. Ntangazwa no gusanga yize. Niko kumbwira ngo nzagaruke mu kazi kanjye vuba. Njye rero nifitiye ubwoba sheri. Ubwoba bw'igize. Nibutse inkuru zose zimaze igihe zizenguruka ku mbuga nkoranyambaga. Izo ukuri. Iz'ibinyoma. Mbona iriya guest house nk'irimbukiro cyangwa ikibuga cy'ibyaha. Reka nkubwira Mari. Sinzi icyo umugore wavuna ingoma yakoze ngo ufungurwe pe. Gusa icyo nzi cyo nafunguwe. Ubu ndi hano kumwe na Mariza wanjye. Mana we. Yawe, nuko ntabonaga umwanya ngo nze mu rukiko. Menya nari kugira umujinya nkamutuka. Oya kandi. None rero umugore waguhaye akazi anagukubira umushahara kabiri kugira ngo ukunde wemere. Ntega amatwi nkubwira Mari. Yambwiye ko uyu mwaka agiye kumara inaha. Tukavugurura guest house. Kandi akayihindurira izina. Urumva? Windeye utyo ariko. Kuko sinareka akazi Mari. Ndabizi ntushaka ko nongera gukorera kwavuna ingoma. Ariko nshuti yanjye. Shomeri ibura ryana urabizi. Alpha. Nguteze amatwi. Umwanya umwe ndumva utahasubira. Kubera iki ariko? Kuko nubwo uvuga ngo umukoreshe ni mushya. Ariko ni umwe. Kuko ni umugore wavuna ingoma. Ariko si bamwe. Ndabizi.
ariko nkuko bivuze ubushomeri buraryama. Nshimye kubivuze rwose. Rero niba muzafatanya gushyira amabwiriza mashya sinakubangamira. Ndagushimiye rwose. Nkubwije ukuri ubu ndebe se nkabona yanyizingiyeho neza neza ruka. Ariko rero soko kwizingiraho. Ariko se si kwizingiraho te kandi uri umuntu w'umugabo avuni ngo. Erega umugore yaragukanza kugira igikangi usinyira ibyo utazi. Sha. Agaho akari ku wundi karahandoreka koko. Uyu wabaye nk'imboga zikubiswe n'umwuka. Warahwereye kubera umugore koko. Umugore wanjye ntumuzi niyo mpamvu uvuga utyo ruka. Ariko guze ko Oliva yize amategeko. Ibyo akora arabizi neza. Guest house yanjye sinemerewe kuyikandagiramo. Ntibishoboka. Nasinyiye ko nyimweguriye nyine ngo yishyure amashuri y'abana. Ariko se yize amategeko koko? Ubwo se urumva ibyo bibaho? Wayimweguriye se ngo yishyure amashuri y'abana, hari ubwo wari wigeze wanga kubishyurira? Uze gato y'amashusho yafashe yayasakaza, ubundi bikaba bibi cyane kurushaho ruka. Umva rero vuni ngoma nkubwire. Icya mbere ni wowe wishyirishijemo. Watinyutse ute gufatirwa mu cyuho kuko uvuna ingoma, mbwira kuko ibyo bintu bishoboka bite. Erega, umva, umukobwa yaje yanyiteguye neza neza. Yaje yambaye agasengeri kagarukira hano, nk'aha ngaha nyine amabere yose ari ku gasozi. Urumva? Noneho akajipo kari kagufi cyane kandi kabonerana. Ku buryo nagize ntya ngahita nkora ku mwenda w'imbere neza neza. Yari yajaje kabisa. Nukora twagutangira akazi rero utanakinze. Nukuri sinigeze ntekereza ko urugero udakinze ruka. Tekereza. Rusumba nsika nyine yahise nsimbukana ipantaro hafi kuyivanamo. Ubundi nawe sinakubwira yitegura urugamba hafi kujugunya utwenda ku ruhande, ubundi rugahana inkoyoyo. Oliva nawe ati ba. Baba we. Ndabyumva iyo Oliva atinda n'isegonda rimwe yari gusanga muri hogi. Wowe binyibutsa rukara we. Nahise nshuri ku mutwe. Ururimi ndarukacanga mburaho ndigitira, numva nabwira isi ntiwakwasamye ukamera biranyobera neza neza. Umugore ubwo nawe afite kamera hariya arimo aradufotora uko ashaka. Kamera turi muri ibyo. Iyo kamera tugomba kuyihiga. Ngo iki? Tugomba kuyihiga nyine tukayirigisa, ubundi tugatangira urubanza rwo kurega uriya mugore ko yakwambuye ibyo yakoresheje inyandiko mpimbano. Ubwo si ibyo urumva bishoboka? Niko bimeze yewe, ariko uguri mu biki? Iyo yemeje kuba debandu waweruye ugahangana na giteri kugeza filimi irangiye. Ibyo uvuga ni ibikiruka? Ariko cyabere ngo muri uwo mutesi igenda ndakurenganya koko. Netanese. Wowe ntabwo wigeze uhondagurwa ngo ube ku muhanda ukorera ijana, urumva? Naryo urijyane mu gasobanuye. Aho niho twamenyeye ba debandu na ba giteri. Cyakora kina wuye. None si ibyo bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ko umugore wawe yihaye guhangana nawe, kandi yari yaragiye yarakuretse. Ubwo yagarutse rero, hangana. Ariko nikoruka. Ndakumva. Ubundi natwe washaka uko tumuhimbira ibisa n'ibyo ankangisha. Ako ngakureho ni sawa. Ntabwo ukangije ko yasanze usambana n'umukozi ukoresha. Nawe ushaka kumuhimbira gusambana n'uriya musore yafunguje. None se umugore wanjye ko yari yaramunze kubera ubusambanyi bwanjye, akaba yaragarutse akabunsangamo, nkaba ntarigeze mubona asambana, ndabimugerekaho nteruka. Ariko urimo abantu bangahe ivuningu? Si wowe ubwawe uvuze ngo wamugereka ibyo yagukangishije? Nyine nuko nzi ko gufunguza uriya musore yabikoreshejwe n'ukuri kwinshi agira. Akore. Nukuba yari azi neza ko nyine arengana. Arengana? Ubu ngubu uri mu mazi abira di. Kandi icyo wakora cyose ngo wirengere ikiremewe, bibaye ngombwa n'amaraso yameneka. Nyine keretse iby'amaraso kumeneka, keretse hapfuye uriya munyagwa ngo narufe. Nawe akagenda nyine. Naho ubundi umugore wanjye we, mu bibaho byose ni ukumurinda guhutazwa pe. Kukwanderera abana, rukanderera abana. Ariko vuna ingoma. Iyo uri de bande, wowe ntabwo ugira impuhwe z'umugore wawe cyangwa umwana wawe. Icyo ureba ni wowe ubwawe. Ariko uzi ko uwo mugore ushaka kurengera ariwe ubita ibiti byose byagushyirishamo, none nawe ngo ntazahungabanywa. Ariko ushaka gusetsa mwana. Iminsi ibiri gusa umara yo kugira ngo Mukakimenyi azi no gutera intabire ngenda ha. Shyiramo amakabutura menshi yewe.
kuko muri iyi minsi nta kazi mfite nzamaro nk'icyumweru mushiki wanjye azabanze yite ku muryango we cyakora nibyo rwose genda umuruhuraze tuzamufasha uko dushoboye rwose aha yewe ekica amahirwe gitera uburwayi koko kubona rushinga bigorwa twari dufitanye umushinga ukomeye wo kubaka ibiraro hepfa hariya mu ngarigari za data tukahororera ingurube aho zakirira muzazorora nakubwo wasanga mwarabivuze abantu bakabumva akaba ari cyo cyatumye bamugira kuriye aha ubwo ratangiye mukanga ndakuzi nyamara nuko mbivuga mukampindura nyirakanwa kabi rushiga biguriye rwose bamugiriyeyo ariko nta muntu uri kumwe nawe wamuguriye rwose ivugo nk'izo ziteranya abantu cyose kendera kuri kwa ruko mwirengagiza se muyoboye ko rushinga bigwe nka inyamamare yari imaze kubyara babiri kandi nkurizi neza ko ari gaki nka ibyara babiri nyine naha ninde ufite inzu nziza kuri umusozi ni rushinga bigwe ntabanga ugira ninde wumvikana n'umugore we naha ngaha abantu hose bavuga ko urugo rwe yari ibyitegerezo siwe none urumva ko mwari mufite n'umushinga ukomeye kandi mugenda muvuga hose mu bubari gero mperezi icyo gikapu cyanjye nigendere da icyo nzi ni uko indwara ye yagaragaye kandi arimo kuvurwa aha mwabonyeho umuntu afatwa n'agaheri akabandi bose bashobora kurwara bakikiza bikarangira ukuguru kugiye ngo ni za kanseri da ndakwinginze rwose ibyo ujye ubitekereza ubiheze mu mutima wawe mukanga kuko ushobora gukomeza kubitamika mushiki wanjye kabiri na rimwe ukaba utangiye kugira ubutunga urutoki umubwira ko aribo bamurugiye umugabo umusozi wose ubwo ukaba urawutwitse ubundi se hari uyobora bw'umwibye ko yaberwa hamuhishe amba si ibyo navugaga ubwo ugiye kuvuga ko uzi uwabikoze rero sinigeze mbibwira mukakimenye ariko ndamukeka abanyeshyari b'inaha ngaha turabazi babandi batajya batera imbere bahoraho bari hose bacura imigambi mibi ariko ni ukuri umunyamashyari ku ntebe za mbere mu rusengero kubera icyo uri umunyamashyari ko kumukanga ni ku mukanga kuheruka mu rusengero batizwa ahari waretse kwiteranya na rubanda nuko nasanze abajya ntacyo bandusha uretse gucura imigambi mibi no kuduterera abana imico mibi ubu imico mibi abana bacu bayigira mu nsengero cyangwa bayigira kuri nyina udasenga uhora ababwira nabo bacagagura abatuka abacyurira ibyo batakoze maze bakagira n'amatsiko yo kubimenya ibyo narabyihanye ngenda ha narabyihanye dore akira igikapu cyawe ugende ubwo utangiye kumbwira utyo amakabutura ngaya nayabanje hasi akira niko tuza kwikinga mu bitugu bigorobye wibutse se n'uburoso bwangira narimbwibagiwe reka mbukurebere giravu ndebere dore aho umunsi ugeze banguka ye bwa buroso dore ngubu ndabuzanye ngaho rero umunsi mwiza Alexi ni wowe washutse ubu koko nawe mubarizaga iki uwe kwirenganya asanzwe ari umurwayi amari ahubwo ubu ni ugushyira abo bana se ntibakomeze kugutesha umutwe ntukiga wabaye umuyayerega baba we mfite ubwoba ko nshobora kwiteranya n'umusore nkunda ibyo dukeka atari ukuri Alexi niba atari ukuri se wibajije uriya mukobwa wabonye agusubiza iki uretse kwiruka arira kugeza yituye hasi oya Alpha ntiyabikora Alexi rwose ntiyabikora nako ndamuzi neza ntiyatera umukobwa inda ngo abigenze kuriya sawa nyine ni ukuri kw'imana yari kumbwiza ukuri nkamubabarira cyangwa nkamwanga gukomezanya n'uwo yayiteye kanguka niba ari ukumufasha koko kuki mutagiye inama mbere yo gufata icyemezo cyo kwiyandikishaho abana batarabe kandi ko ari amakosa akomeye icyo ni cyo kinsinda uretse ko ntaranemera ko ariko byagenze umukobwa yanze kukubwiza ukuri none dore ajyanywe mu bitaro ari indembe avesha wivuguriye noneho rero ugomba kubwira umuhungu akakubwiza ukuri kuko sinshobora gukomeza kubyihanganira njyewe
urumva ngomba kubwira ababyeyi bacu ko umuntu twafashije ari umutekamutwe. Oya Sharex, ndakwinginze wihubuka, mbabarira pe. Urambonda sinoga, urabona kuko ubivuza abana bakabirukana ahangaha, arinde wabarira ndi wabarira nyina ararwaye ariko sarahari kandi arakora yabashakira umukozi ubarira. Ariko waretse kuvuga utyo Rex, umushiki wanjye niyo babonye ugomba kuba umuyaya w'abana be. Ndatinya guhubuka. Amari, uriya musore umuseye mu bitekerezo byawe. Kuko ibyo yagukoreye n'ubugome bukabije. Bana yanjye. Bana yawe. Erega wamaze kunshyira umutima mubi ku buryo ndeba aba bana beza nkabona barasa n'umukunzi wanjye koko. Fungura amaso urebe neza wa muswa we. Uri se umuntu afata abana atabyaye akabiyandikishaho akabita izina rye ari n'iryaza, hari ubundi bumuntu gutyo gusa. Uko bivuga niko ndushaho kumva nkeneye ibisobanuro. Ariko nkibuka ko Bagwire yambwiye ibyamubayeho kandi abimbwira nabo nagatambeshya pe. Ako bwana sha. Ikindi harimo n'uwitwa izina ryanjye ku buryo izina atari ikibazo pe. Iyo ni inkuru bahimbyewe na Furiya kugira ngo bakugerekeho umutwaro sha. Genda hamya ko niriya kanseri bari bayize maze. Oh, oya Alex. Oya pe. Uriya mwana ntiyarazi ko yirwaye. Gitangaje rero nuko kimwita umwana kandi ari nyina we mpanga. Mu mwana umureke. Ariko guzi ko murusha imyaka irenga 5 we. 5. Akakurusha uburame mu kubeshya no kubyara ariko. Oya sha. Ari. Niki cyagushyize mu mutima mubi kuko musaza wanjye. Kudasanzwe ufata umuntu ngo umugire shitani nubwo yaba afite amafuta. Nanga umuntu mbeshya urabiza Mari. Ariko se kucyumva kubeshya. Atambeshya. Iyo aza akatubwiza ukuri we narufatwa ari kumwakira pe. Urumva? Harufata urabizi ko ari inshuti yawe magara. Nyine. Turabizi ko ari umusore w'imfubyi ushakisha ubuzima. Nyine. Turabizi ko umusore ashobora gucikwa agakina n'umukobwa bakorana. Si umuntu se. Niba byari bibayeho, niba hari kukubeshya ngo nawe uzubeshye famiye yose. Alexi. Rekeraho kuko sinazi ashobora gukunda undi musore utari Alfa. Umva ye. Umva ye. Wabazwa n'iki se? Aba bana se kuko nabo ngo muceceke mwabana. Mwabana mwe ni kuko Imana muramba wese. Se kuko. Alexi. Basi bamporeze njye kubashyuhiriza amata. Mbahoze. Wayashyushya wagira. Umenye ko nge nta kintu na kimwe nzongera kugufasha ntarane mukuri. Urumva Mari? Ubu abana bagiye kuzira ibyaha batakoze. Akoze. Ubu se kwa Rufari bivuza nyina w'aba bana koko. Ntumva zana babonera amata. Alexi, ndakwinginze. Uretse kugira icyo uvuga hano iwacu, banze nigenzurire. Sibyo. Mbabarira ndabigusabye Alexi. Gerageza kumwegura gatatu muhe cyangwa risi. Uretse gato. Musanze umuganga amaze kumpa amazi. Uretse gato nduhuka. Nta kibazo noneho. Ariko rwose njyewe mumbabarire, ni ukuri ndabinginze. Nahamagaye polisi itindaho gato. Ibyo. Ahubwo urakoze wa mwana we. Induru wabonyeje niyo yabanyamuruyeho. Iza mayoba naho ubundi zari zikungurira ibyamfurambi. Ariko rero sinari nzi ko bose afite ubugome n'ubutindi bungana kuriya. Kugera ubwa guteza ibirara koko. Ongeraho ubwenge butyaho. Kuko ibyo birara yanteje byansatire bimbwira ko ngo turashaka kumera no kumera ufite na telefone yawe. Bivuze ko nahise menya uwo bintu. Ariko rero nawe risi reka tukugarukeho. Niko ubwo ni igikoma bushatejwe ibirara. Icyambere umubyeyi ntiyigeze ambera umuntu mubi pe, ku buryo nari kwemera ko agirirwa nabi. Yego. Ubwo ari igihe wafatanywe na bose nafashwe ndi mu byaha. Ibyo byaha byanjye rero si byo byari gutuma ndeka abana b'umuntu baba imfubyi. Yewe. Icyanzi ko sinzibagirwa ineza ungiriye. Nari ngisubiza Rufi cyambajije. Njyewe bose yarampamagaye. Yego. Arambwiye ngo witeguye kumfasha kwikiza umwanzi ushaka kutwandagaza. Nanjye ni cyane. Nyumvira ni ukuri. Ariko ubu ni umuswa cyane we.
Imana imbabare kumuvuga nti ari umugabo nashaka. Nuko aratinyuka kugisha inama koko. Yaratinyutse arayingisha kandi azi neza ko yarirutse kunsaba kujya ku mbuga nkoranyambaga gutanga ikiganiro ngo usebya nabyo nkabyanga. Tekereza nk'uri ku Imana ngo umusebya. Cyane rwose yansabye gusakaza ikiganiro kimusebya mvuga ko we arufa ndetse na mabusha uyu nguyu mwamucaga inyuma. Yaba batata we ariko arufa nakorwa nakorwa ye. Iyi si rwose nayibonaboneyemo pe. Nanjye namubwiye ko icya mbere natakaje akazi kanjye. N'ubundi ntacyo naba mvuga kuri guest house ntakikoramo. Mubwira kandi ko ntashaka gukomeza kwiteza ibibazo mvuga ibintu bitari ukuri. Nuko tinshakira ibirara ugezeye neza bizahita by'umugore wanjye bimwambure kamera na telefone ye. Yarabimbwiye rwose. Ariko rero isi nahurinjije rwose. Kuki aho kubishaka utaje gushaka madamu ngo umuburire? Yaramutinye arufa. Yaramutinye rwose. Nyine kubera amafuti yansanzemo naramutinye cyane pe. Yewe nanabonaga ko atanyizera. Ni ko kumuhozaho ijisho. Nabonaga imodoka yisohotse mu gipangu ngahita nurira moto nkayikurikira. Iyo Imana iri bugutabare ntiburi kubigenza koko. Uwarusi ni wowe wanabaye. Nabonye bagusatiriye mpita mpamagara polisi ako kanya kuko buriya kenshi nimugora winjiraga hariya uba nkureba. Ngiye kubona rero mbona birakomeye niko kuvuza induru abantu barabururu. Warakoze cyokora da. Ahubwo niteguye no kuba umutangabuhamya maze navuga ukuri kose ko ibyaberaga muri guest house. Erega nanjye ndaruka bwa mbere nararuwe navuna ingoma. Kandi disi nayo warakana koko. 15 sharufa we 15. Twahuye mvuye ku ishuri hariya kuri group ama lift. Kuva ubwo mbikirara kwiga birananira antera inda yinkuzamo. Tekereza ubu ndashyira ku miti yo kwirinda gusa niba aranyibaburiyeho simbizi. Kuko banyoherezaga kwiga aho kujya aho nkaza kuri gezi kugeza ubwo ibyo kwiga mbishingutsemo akamakazi. Mana yanjye we. Kuko abana b'abakobwa tuzabigira dute koko. Tuzakure tukugira ngo yumve ko umunyenga w'akanya gato uguteje ubuto bwawe ukazicuza ejo hazaza. Ndicuza mata, ndicuza. Ibyo umubwira ntabiyowe mabusha. Arabizi rwose. Nawe arabizi ko mubo biganaga icyo gihe ubu barangije kaminuza. Ngaho abanza uvuga ingenda ha. Oya abanza nawe mu kakimi. Twari tuvugiye rimwe none kuko ari wowe mukuru ubanza. Nari ngiye kukubwira ko mbonye umwana w'umukobwa aburutse mu mbangukira gutabara ya nkabona ndamuzi. Ubonye ari uwacu se bazanye hano? Yewe nuko nimbivuga mpindura umusazi. Ariko nako yaba ari wese cyangwa n'uwo basa. Ubonye sasa n'uwahe? Urabizi ko nshunze ko imbangukira gutabara y'urwo iwacu izina ngaha kugira ngo nyisabe rifute ntahe. Ije yose rero ndayegera. Ivuye aha rero ni ukuri umwana w'umukobwa bazanye mbonye asa n'uwacu kandi ameze nabi kuko mbonye abaganga bahurura biruka baba baramwirukankanye bituma namwitegereza neza ari nayo mpamvu ushidikanya. Uwacu wese mukakimi umwana twabuze yewe. Ni ukuri barasa cyane. Ikimbabaje ni uko mise mfatwa na rusoka mu mugongo nkananirwa no kuvuga simbabaza aho bari baturutse kandi nabo birukaga cyane kuko umukobwa ameze nabi pe. Kutamenya gusoma we kandi ntiwanarebye iyo mbangukira gutabara ngo uje iturutse ku bihe bitaro. Kubyivugiye se ko ntazi gusoma nyine. Kuki utakurikiye abaganga se mukakimi? Kuki utagiye ngo urebe aho bajyanye uwo mwana koko? Reka kwishyiramo ko ari we ngenda ariko si uwacu ko yagiye atwite bari kumuzana nta mwana bari kumwe kandi urabonye ntawe afite. Aha wabona aragiye akayikuramo. Iby'abakobwa babibwirwa ni iki? Ko byaba bibabaje ribaguye ngenda ha. Ibi bitaro ko babizanamo umuntu urwaye kanseri. None yaba ari we twabigira gute? Twagira rushinga bigute utaramenya ko noneho utarenze aho mubagiye. Tukongeraho uwo mwana koko. Ndagiye mu kakime. Ugiye ngiye kuzenguruka ibitaro byose by'abagore ngende ndeba mbaririza ndebe. Aha.
kuyu mugabo wese afashe akankomeza mu kakime rushingabe arasa n'uza kugenda bigenze bite rushingabe kumfashe kuko mbona sinzirese aho rushingabe gorapfuye ngenda arikugonyagwa rw'urupfu rw'ukoza mu karuma urabona umuntu atari izima koko nishaka kumbwira batakwambwa none mu ngore rese ni muzima se arambwiye ngo mwimore mu kakiri ngo unyore kubera iki kuko usigaye warataye umutwe ubona abantu badahari ngaha mu mpindura umusazi we na muramu wawe icyanze nuko umwana w'umukobwa mbonye asa n'abagwiri mwabyemera mutabyemera niba ari we iminsi ndi bumare kuri ibi bitabo nzamubona mu kakime ndagiye Kabore kuvuniye mifunguzo Samari ndavuga ko cyo ngushakira gikomeye cyane Alpha ariko se kirakomeye kurenza ibyo waraye umbwiye kuri telefone se biriya wabimbwiriraga iki kuko uzi neza ibibazo muze bimise Amari uzi neza ibibazo mfite mu kazi mabuja yari yatezwe n'ibirara biramukubita ibyo bikurikiranwa n'amakuru avuga ko ndi umupfubuzi we mbese muri make fite ibibazo ku buryo kunyongereraho ibindi rwose ari ukunsoka nukuri wari kwihangana ibyo ushaka kumbaza ukaza kubimbaza kuki muharamwumva abandi bakwihangana kuki wumva ko naba barankihangana Alpha subiza impamvu navuze nuko kwihangana byari byananiye urumva ikindi nanze kukuzanira abana hano ku kazi none ndagusabye ngwino wacu ufata abana bawe kusiko kwambara nze mbafate mbajyane ngwino batware birakwiye kwaho nyina ruhaza ari mu bitaro kandi arembye ubwawe kandi urabizi neza ko twanabuze uko hagira umuherekeza muri twe ibyo biramureba nawe birakureba urumva nawe victime yanyu bihagije ariko simuka byaramwe Amari nusanga waribeshye kuko bizagenda bite ni wowe wibeshye Alpha ni wowe wibeshye urumva kuko yimbwiza ukuri ko wateye inda umukobwa nari kukubabarira nari kukubabarira pe tekereza no kuri kwima ariko uri byibura ari kubunyeretse ku nkundo urukundo rw'ukuri Amari n'ubundi ngukunda urw'ukuri kuko sinigeze nkubeshya kandi sinzi ndahira ukeneye kugira ngo wumve ko atari njye wabyaye bari yabana urumva neza wabimbwiye kuri telefone numva nahita nyijugunya hasi no kuri kw'Imana nkayime abana batarabawe wabise izina ryawe naso ubiyandikishaho ariko amariza ndi igicucu koko nkirukanka ngo ngiye gukingiza abana simbitekerezeho simfungura amaso ngo ndebe menye impamvu Amari waraye wanze kuntega amatwi kuri telefone nashakaga kuvuga ukanca mu ijambo kantunganya gusa uba wamenye impamvu nabikoze wabikoreye iki Alpha wabikoreye iki koko ikindi kuki utabanje kubimenyesha umukunzi wawe tekereza rwose ngiye kuvuga ngo nka fiance wawe ni ugakorwa rwego twari tutararugeraho twarugezeho ariko shiri babarira Nukuru uramvugisha ureba iriya udashaka kunda mu maso kubera kundakarira sinshaka kukureba ngo nakugirire mu Alpha simbishaka pe nako sinzi n'impamvu itumye nza hano narenze kugomba kuza iwacu bakaguhereza abana nakureba Alpha mbwira ndakumva reka nkubwire ndagukunda ibyo ibyo ndabizi rwose iyo mbwize ukuri nari kukubabarira ndabizi ko umusore ashobora gucikwa akabikora n'umukobwa adakunda umukuri ya nyine mwakoranaga ukaba wamutera inda rero iyo mbwize ukuri nari kukubabarira Amariza shiri wanjye nikiso nyumva rwose sinigeze nkubeshya ibyo uzi ni ukuri abana banyanditseho ariko sinabikoze kuko nabyaye nabitewe n'agahinda nagize mbonye uko bagwira ameze uri kuko bagombaga kumwohereza kubagwa mbere yo kumujyana rero
bamubajije amazina y'abana bakayamubaza mbona afite umwuka muke biramuyobera arababwira ngo bambaze umva neza ni ibintu byabaye mu kanya gato nk'ako guhumbya ntanabitekerejeho pe mbese uwabiyandikishijeho utabitekereje reka nkubwira Mari haje umuganga n'undi muntu ufite mudasobwa mu ntoki arabaza ngo amazina y'abana aya se na ya nyina aya nyina ndayavuga ahita amubaza ati uyu se n'umugabo wawe undi ntiyavuga ahubwo ahinduka tumureba araremba pe Arufa ndakumva rwose ngiye nakubeshya abana nari maze kubakunda nubwo ari nk'abanjye icyo nkeneye ni ukuri gusa Amari niki urukuku uratinyutse warize koko kubera amagambo adafite ishingiro Amari umva nkubwire ngwino nicare ko basi ndakurasa wabinyemereye wowe nturambirwa guhagarara unanteye umugongo muri make ntushaka guhindukira ngo ndebe oke ndakubwira ngo ndakura Rufa ndakura wifata si ariko koko wabikoreye iki wabikoreye iki bizi neza ko ngukunda Mari njyewe nta bushobozi mfite ngo dupimishe abana babagwire wibone ko atari njyewe twababyaranye kandi sinakomeza kubahakana mvuga ngo sabanjye kandi banyanditseho warize we ntiwanatuma ndangiza kukubwira uko byagenze ngo nisange igomba kubiyandikishaho ndekura nacecetse ya kugufata gutya ntacyo bintwaye urumva uko hanze kundwa mu maso ndihangana uko amaboko yanjye akuzunguruka se turakomeza duhagarare twembi nyine si byo se Amari ntega amatwi unyumve nafashe umwanya munini wo gutekereza narebye uko bagwira ameze mpita mvuga ngo ni njyewe se w'abana urumva neza mfata amazina ni kabiri gikundwa bera ni kabiri rya Mariza Belinda kuko nisanze niyandikishijeho abana none ko ari wowe ukingiza abana ukaba uzi neza amazina yawe niba ufite ikibazo ko bitwa izina ryanjye kuki utagira ikibazo cy'uko umwe yitwa irya erega amazina si yo kibazo cyane ikibazo ni ikihe ikibazo ni uku kwandikwaho reka nkubwira Mari ayo ni amatiku ni ukuri wakubwiye ibyo yashakaga kuduteranya urumva neza ikibazo ni uko wumvise amabwire kandi unzi neza ukarara umpamagaye ukambwira nabi ariko rero Rufa nta muntu n'umwe washatse kuduteranya nawe pe none ibyo wabikuye ni impungenge buri wese yagira sheri kandi singe uzifite njyenyine Amari ndabyemera rwose ninjye wagusabye gucumbikira abagwire kubera ibibazo yari afite nyine ariko ni ukuri kw'imana ishobora byose ndarahiye pe iyo niyo ndahiro yanjye kuko kwamubonye atwite nanjye niko namubonye atwite singe wamuteye inda ikintu ni bukeka ari wamenye ko atwite mbere y'uko mbimenye Alfa muteze yombi mbabarira ngo rero urabyemera nushaka undebe gusa ntumpobere kuko winjiye aha ngaho uhita untera umugongo ariko nta kibazo hindukira obe ariko rero urabibashaho mana yanjye we n'ubundi gutandukana n'abariya abana byari ikibazo gikomeye rwose ahubwo nyina nakira akaba twarumenye nzamukurikira ariko se shenge zabajyana hehe ko nta handi afite ntega amatwi nkubwira Mari ubu hari icyemezo tumye mfata pe ni ikihe ya myaka ine yari isigaye ndayigabanyije ndagushaka iwanjye ndagushaka iwanjye rwose abantu batangiye kwivanga mu byacu bashobora kuzadutanya Alfa karame naraye ntasinziriye ndabyumva pe buriya naguhamagaye kuri telefone mfite umujinya ndagusomera wanansomeye byo rero ubundi ndarankanuye wumva urukundo ko ntari rubi sinatekerezaga iby'uko wampemukiye ahubwo natekerezaga ko nkubabaje sha njyewe se sha nasinziriye wapi
nagize ibibazo nsanganywe mu kazi ngira amagambo mbwiye akomeye ntanasobanukiwe neza ntafite n'umwanya wo kuza iwanyu kukureba birandenga pe uzi uko nari narakaye umusaza wanjye niyumva ko nakugezeho ngahinduka nka barafu banaze mu mazi ashyushye araseka yihirike pe muriza wanjye karame ahubwo rero turi bakererewe ishuri nanjye kandi wamfungiranye mu biro ngo abakozi bambuze kuko buri munsi mbere yo gutangira akazi dukora inama ngaho bye ariko rero nimugoroba izi wacu nta kibazo rwose uze twiga uko muri weekend tuzajyana abana gusura mama wabo mu bitaro nta kibazo ndaza rwose rero vuba n'ingoma yabara wanyandikiye narayibonye niyo mpamvu nanze kugenda ntakugezeho nk'uko wabinsabye nyine urakoze cyane humura kandi nzakubikira ibanga ntabwo nzabibwira abana bawe nubwo washatse kunyica bwose warakoze kwivamo ukagisha inama umugore mugenzi wanjye ko ushaka kunyica narabimenye nibyo nagira ngo nkubwire ariko nuko utabyumva rwose si njyewe wabikoze rwose nanjye nyine natunguwe no kubona bamfata rwose wivuga menshi vuba n'ingoma ndakuzi imyaka 8 twamaranye ntatunga umukozi uhageze wese umuraza rwa ntambi yaba muzima bagacya gasezera yaba ikigoryi mugatangira kunca inyuma maze mwamara kuryamana kanze yuka rwose akanca amazi akansuzugura kugeza ubwo mwirukanye uwo nirukanaga ukamuha akazi muri gesti mugakomeza ibyanyu vuni ngo warambabaje bihagije ariko mbabarira nibura unshakire nyine abamburanira kuko nyine warankomanyirije uwo ntumyeho wese antera utwatsi urabizi neza ko abo tutinganye baziranye n'abo twinganye tekereza kugira ngo nsebye kugeza aho ukoresha abanyamakuru bakirirwa bakwirakwiza amakuru avuga ko njyewe rimva nsambana na rufu uriya mwana mbyaye ni ukuri urumva icyo gisaba ukuntu kingana ubwo suzi ko abana twabyaranye babonye ayo makuru ariko rero menye ko hari abandi bantu bangendaho njyewe rwose ayo makuru ntayo nigeze ntangaza ubwo n'abanyanga nyine ndakuzi mvune ngo icyo wakora cyose ngo wirengere wagikora ndakuzi cyane ndakuzi rwose yego icyo nakora cyose ngo nirengere mbe hano nagikora ariko kugusebya gutyo rwose uri nyina w'abana banjye urumva ko ntabikora ntabyo nakora pe tekereza gutinyuka kunsebya uzi neza ko mbitse amashusho yawe ukora ibiteye isoni mbese kuba ntarakwandagaje n'ubugoryi nyine narahemutse ariko ubishatse nyine wamfasha rwose nkabo ntumburanira kuko wanteje ibyara bikankubita nkaba ndoze umunwa areba du none nkaba nambaye n'isima ku kuboko ubuse nkora iki nyine ngo wumve ko atari njyewe nyine vune ngo nakubaye kuri se w'abana banjye twabyaranye mu myaka 8 y'umubabaro twamaranye ariko we ntiwigeze wubaha na gato ko ndi nyina w'abana bawe noneho ntabwo ukinkunda habe na gashashi guest house na bar uretse no kugizanamo abana batujuje imyaka y'ubukure nta n'umuntu wemerewe kuyiraramo n'undi baterekanye ibyangombwa by'uko bashyingiranywe ikindi ntikitwa iryo zina yitwa Quatre Princes Guest House ntitwabyaranye abahungu bane se ntubizi none se ndabihakanye muri Quatre Princes Guest House tuzahakorera macye ariko asukuye kuko uri se w'abana banjye nzasiga mbwiye rufa aho uzaba uri muri gereza azakwiteho ntuzagira icyo ubura rwose mbese nizo mpungiriye ntazo ushaka se nzisubirane mpandushije ubwenge nsinyisha ibintu nasomye guest house yanjye none uyigize iyawe ariko ntacyo nta bwenge nakurushije kuko ibyo wita ibyawe sinabyanditse ku wundi muntu uwo ari we wese nabyanditse ku bana twabyaranye vuni ngo kandi igihe wamaze ubyivurugutamo wiyangiriza ukanangiza abana b'igihugu ntekereza ko uruhare rwawe ruvanyemo rwose uri umugome pe uri umugome waje uvuga neza ngira ngo ni neza ikuzanye none reba ahantu nsize are we wose ko wari unyishungire abana imfubyi utazanabitaho wishaka kuvuga cyane bagwi mwana wa ndababaye kubona amazi iki gihe cyose narakubuze nta
najya kukubona nka kubona mu bitaro meze urya. Nanjye ndishimye cyane kukubona papa. Ndurukwaye papa. Irushinga biga umugabo wanyu gusenge agiye kumara amezi agera kuri atandatu aza hano. Uyu ni umunsi wa gatanu nzenguruka ibi bitaro ngushakisha. Ndakubwiye ko mparwariye. Mukakimenye yakubonye bakuzanya arakumenya. Ariko ntiyamenye aho bagucishije. Ntibari kumbona. Uyu munsi nibwo banzanye mu bitaro. Nahise njya aharwarira indembe. Banza no kumbaga kandi n'ubwa kabiri bambaza. Ayiwe! Mwana wanjye se nkuburazira iki koko? Ni munda se? Bakwiye. Wakuyemo inda mwana wanjye bayikuramo nabi bigusigira kanseri yo mu nda. Nanda nakuyemo papa. Narabyaye. Arabyaye bagwiye? Umwana wawe wari heze. Kuriya mukobwa nabonye uko urwaje nta mwana ahetse. Mfite abana babiri papa. Abyaye impanga. Mama shenge wabyaye impanga wowe? Narazibyaye. Imana ishimwe ni ukuri. Ariko kuva nazibyara sinazibaye hafi. Nazibyaye ndwaye. Bakajya banzana hano nongera ngataha. Mbese kuva nava mu rugo ibyanjye ni ibibazo gusa. Yewe humura ubu ndakubonye rwose mwana wanjye. Nzagusubiza mu rugo. Oya papa. Ko? Simbishaka. Bityo utabishaka bagwiye. Niyo mpamvu watwije tukagushakisha ahantu hose tukakubura. Mwana wanjye niwe wari wagiranye ikibazo na nyoko. Kuki utahamagaye ko wari ufite nimero yanjye? Kurura burundu kugeza umubyara. Ukabyara impanga ukanarwara ntitubimenye koko. Kubaho nk'utagira umuryango kandi duhari. Hari impamvu nyinshi zatumye ntifuza ko mumenya amakuru yanjye papa. Nuko ntareka nyine kukwita data. Kandi utarigeze unyereka umutima mubi n'umunsi n'umwe mu buzima bwanjye. Oya ni ukuri uri umwana wanjye pe. Ariko ndabizi ko nari mbangamiye mama. Ko inkoni zose nakubiswe, ibitutsi natutswe. Ariko mama. Uko ntinze ngo bakorakora ku mabere ugacikamo gatanu. Byose yabiterwaga n'uko mubangamiye mu rugo rwe. Ariko njye ntiwigeze umbangamira abagwiye. Nta munsi n'umwe kuva wavuka nkakwakira mu biganza byanjye nigeze ntekereza ko utari umwana wanjye. Kandi ngira ngo nawe urabizi. Ndabizi rwose papa. Ariko mama umaze kunyirukana. Ijoro rya mbere nkarara hanze. Namenye impamvu nakuze mbwira ankubita cyane kugeza ubwo natekerezaga ko ari mukada. Yakuze kukubira bintu abiterwa n'iki? Ngize ngo ndapfundura amabere rero. Noneho mpura n'ibibazo. Akambwira nabi ngo nibayakora hazajuga inyo. Ariko nyagasa. Ngo nibeshya bakanjya hejuru ngo nzapfa nabi. Ariko mama. Ngo ninyitwara nzamuvire mu rugo. Kuki ibyo byose kuko utabimbwiraga abagwiye? Ibyo niyo kukubwira papa. Ndababaye mama yanjye we. Ndababaye. Papa. Karame. Mwese nsigaje sinyizi. Oya humura mwana wanjye. Nindamuka ngiye ntongeye kubona mama. Uzamumbwirire ko namubabaye. Oya wimbabaza mwana wanjye. Umunsi nkanguka nkasanga mfite inkovu ku nda nayibyayemo abana b'abakobwa. Nubwo Imana itampaye ubuzima bwo kubaba hafi ngo mbarinde kubabara nk'uko nababajwe. Oya humura turahari. Niko nahise mubabarira papa. Wivuga utyo bagwiye rwose uracyari muzima kandi uri kwa muganga. Bose humura, humura komera kandi bazakuvura ukiri. Wapi papa. Oya humura uzakira mwana wanjye. Ndababarirega. Yihangane. Kanseri yo mu ibere narwaye. Nayivuje ntinze cyane yakwiriye hose izamutana ndabizi. Oya komera.
ariko nubwo mbabaye ndanishimye ko mubonye nari kuzajya n'agahinda iyo ngenda nagushimye urakoze mwana wanjye mwiza ko wambereye papa mwiza urakoze mwana wanjye uzabwire mama ko namubabariye kandi umumbwirire nazigera abwira barumuna wanjye ayo magambo kuko yambwiye yangizeho ingaruka ibibi yanyatuyeho nibyo bingejeje aha hangane amabere yambwiye ngo nakorwa hazaje ubw'inyuma ubu urabona aho yarigezeyo nsabana nabyaye koko bagwe burya amara y'umugabo atemba ajya mu nda ni ukureka kumbabaza mwana wanjye uracyahari ubusa abana bawe bubari hehe abana banjye se ni beza papa ni beza cyane oya nanjye ndabyishimiye nta mukobwa undwaje naza arabakwereka kuri telefoni babafotora buri munsi bakabamwoherereza ngo abanyereke imana ishimwe rwose inshuti zanjye zancumbikiye nizo zibafite kandi zansezeranyije ko zizababera ababyeyi beza ngo urashaka kuvuga ko utazabaza niwanyu bagwi kwa sekuru na nyirakuru papa ndakunda bakunda cyane wowe na barumuna banjye ubu nanjye ndagukunda cyane mwana wanjye wese uzamumbwira azirinda kumva amagambo mabi ya mama ngo mutere kumva yakwigenga no gukora ibyo ashaka byose bagwi nyemera mpamagare mama wawe nzi ko yicuza ibyo yakubwiye byose kuko yagushakishije hose akakubura komera komera mwana wanjye ihangane ese burya niho weruka Sinakwirirwa nkubaza ngo umeze ute rwose kuko ndabibona Ariko sivune ngo Ngoma we Ubu siyo n'inkorora gusa cyangwa harimo n'igitumbe Simbizi Icyo nakubwira no kwansengera Maze ukwezi kose meze ntya Njya kwivuza bakampa imiti ariko ntacyo birimo ntacyo byatanze koko maze rero unyihanganire rwose natinze kuza kukureba kuko nashaka agacuka abanza kweyuka komera komera rwose nariyakiriye roka nabonye ko abisi mubana kubera uko ubayeho cyangwa kubera ibyo ufite kubera ibyo uba kubera ibyo bagutegerejeho ariko rero uri njyewe si uko nteye vuni ngo si uko nteye pe Wategereje ko agacuka yuka nyine wirengera muri mu bambere bazanaga udutoto muri guest house yanjye se ariko rero nyine nta bimenyetso bimenyetso pe hanyuma ninde wanshutse ngo ntege umugore wanjye biriya birara nonese ko wangishaga inama y'icyo wakora cyose ngo wirengere uretse ko ibirara twatumye byarengereye abibwiye kumwaka ibyo yari afite byose biramukubita ariko ntabwo twari twabibibwiye iryo naryo ni isomo ryo kutirengera umuntu niba umuntu umubwira gushushanya igitiyo imbere yacyo akahashushanya ingorofani wamubaza ute si yo ngorofani ati niyo gushyiramo ibitaka ndiba udahisha igitiyo ubwo wumva uwo muntu ashobotse ariko rero uvu n'ingoma njye sinumvise neza icyo ushatse kuvuga ntabwo ucyumvise nakubwiraga ko umuntu nyine atari uwo kwizerwa ndabyumva uburoko burabishye ariko rwose nubwo ari ibyo uje genyine inshuti zawe twese tukuri inyuma kandi zakuntumyeho zakuntumyeho niba mugira ngo ntazabavuga mu rubanza murambabaje ari abayobozi ari abayoborwa mwese uko mwazaga mushoreranye muri guest house nzabavamo mva mva rero vuna ingoma rwose niba ushaka kubaho
uzafunje uwo munwa wawe kuko urabizi ko umuntu ukomeye atakwemera kumanuka ngo agusange hano. Ubuso rwamfuye ni rutoya ni rutaruka. Do reba maguru yanjye reba uko yabaye yarabyimbye abaye imidito. Ewewe nubibona ubuso uyu maguru yazize iki ko yazize iki ni wa mubiri nyine mwirwa mushimisha ubyara udahatse ukabyara ibyo ushaka. Nuko rero rwose mvura ingoma nkama muri gereza ariko uziko wibeshye ukavuga bahabwa usanga bakakunigagura. Bagwe karame gahoreka abana be babajyanye hanze rero nako bakumane nabo mu modoka sibyo mubajyanye. Bagwi turahari sibyo bagwi rafaya ndi mbabarira sinzi ko rukunzakubona umeze sinahwemye kugushakisha ndahebe sinakubwiye kuva mu rugo nkwanze mama ndabizi na warubabaye ariko mama yampaye arufa impamariza imwe na mugenzi wabo bambera abavandimwe. Arufa karame ikiganza akira nawe mari karame yageze ikiganza akira nubwo ubuzima buncika nzi ko abana banjye nta kibazo bazagira muhari turahari rwose mama ndakumva mwana wanjye aba ni bo babyeyi b'abana banjye nta muntu wemerewe kuba waka yitwaje isano dufitanye isano. Muganga tabara umwana wanjye arapfuye muganga we tabara we tabare muganga we umva mukecu tubabarire mukecu nawe amari ubwo muganga she nimuze tujye hanze muze tujye umwana wanjye gasagaru muze musige muganga akora akazi. Sinabona uko mbashimira mw'abana mwe ni iki koko rwose Imana yo mu ijuru yonyine izabampembere ubu se mubonye koko ari buhembuke arahembukaho muri mama bagu biriya si ubwa mbere bimubayeho ariho data we n'abana yababyara ahacecekerwa akangu kashize iminsi ayiwe Imana ntizambabarira we mwebwe izabaho umugisha ariko izampanisha igihano kinkwiriye. Oya mukecu nako ntakiruta kubona imfura yanjye iri mu marembera ntacyo ndi bukore mu gihe ubuzima. Ni ukuri ndaringinze muceceke sibyo nikomeza kurira mwarize cyane mutuma bagwirebe cyane bimusubiza muri koma byose ni jyewe. Oya ntagira umunwa mubi ubwira umwana wanjye bibi gusa nari kumutega amatwi mwamenye ko arwaye bitarabana. Mama bagwira aragukunda cyane kandi ubyemere rwose yakuze yirinda kukubabaza mu byo yakoraga byose avuga ati ntababaza mama kandi ibyo nkubwira nibyo naganiriye nawe. Ariko Samari nawe ndagusabye wirira ni ukuri ntabwo byoroshye uratuma uwo mubyeyi arushaho kurira nawe sibyo. Yemwe ba munyumve nk'umubyeyi turakumva rwose nanjye umwana wanjye ndamukunda cyane nukuri amagambo namubwiraga yose nubwo atari meza nayamubwiraga nyine murinda turabizi ko utari umwanzi mama bagwi wanabitubwiye ko wamaze igihe kinini umushakisha wose mushakisha ntarundirwa ngo rero erega nawe kandi yarababaye cyane biragaragara
ariko yanze kutubwira iwabo burundu kugira ngo tutahashakishe kuko ntiyashakaga kuhagaruka. Mana wagiriye neza ko wampaye bagwire ukamukiza kagaruka iwacu ni muzima n'ubuzima bwe. Rwose twese nta kindi tumusabira ni ukoroherwa agasubira iwabo ari muzima afite abana abana yambwiye ko ari abanyu ngo yarababahaye. Ubu turacyabafatanije nawe ariko muri abana beza cyane nimwe mwabanye nawe mu rugendo rwe rwo gutwita impanga nahamenyeye ko arwaye nimwamuvaho mukomeza kumuba hafi muri abana beza pe. Ntabwo twari twenyine mama twabifashijwemo n'umuryango wanjye ababyeyi banjye na musaza wanjye. Wowe n'uwo musaza wawe muri abantu beza cyane ese ubwo nimukurikirana njyewe se murasa kandi uko nababonye mumeze nk'inkurikirane ariko zikundana. Alfa si musaza wanjye mama bagwe ahubwo ni umukunzi wanjye. Uzi ko nakomeje kugira ngo uyu musaza we ubwo bagwire abafataga ibiganza akababwira ngo nihagira ikimubaho ntihazagira ububambura abana banyu nabitegereje cyane maze mu mutima ndavuga nti ubusaba abavandimwe buri wese najya gushaka bizagenda naho yari afite impamvu. Umva mukecuru abana bagwire yabampaye bakivuka banyanditseho kandi arabizi neza kamariza ari we nyine azanakomeza kuba we yabaho atabaho abana yarabaduhaye. Mwabana umutima uri muri mwe ntuzigere uhindurwa n'iminsi bana beza. Nakoze ni ukuri turanasenga cyane ngo Imana ifashe bagwire akire hanyuma tuzafatanye nawe kurera abakobwa be beza. Ni beza mana yanjye we ubu ndicuza amagambo yose navuze ndicuza impamvu namwirukanye nyamara abagenzi be biganaga barabyaye bari iwabo bafite abana babo. Abagenzi be biganaga nabo barabyaye abakobwa nka batatu biganaga mu ishuri rimwe. Kuki Alfa karamya mari ubwo uzi ko abo bantu bashobora kuba bafite imbwa ni abacu kuri se ngo ikiyemwe ba uwantereye umwana ndamuramuzi ngo uzamunyereke nkwereke icyo mukorera urebe ngo ndamukize ubwo buzire bwe. Mukecuru ndakwinginze rwose vuga buhoro turi kwa muganga. Mbwira ko umuzi umbwire naho aherereye. Mama bagwe simuzi kandi ubwo nzahaherereye gusa nganira nabagwire yambwiye ko mumaze kumwirukana yagiye kureba aho yari acumbitse nuko umuntu wari umucumbikiye amubwira ko bamaze kuva abakobwa batatu bashaka uwo muntu kandi buri wese amuzi ku izina rye. Yewe babihehe bo barahari ahubwo ababyeyi abarezi n'abandi bafite urubyiruko mu nshingano zabo ni uguhaguruka bakaganiriza ababyiruka bakabereka ibibi bibugarije batabahuta batabakanga bibwira ko kubahabura ariko kubahuburere. Alfa dore muganga arakurembuza. Ngongo ikimuga mukecuru ngo tujyane amare ngaho rero uba wicaye aho ngaho ndabibona ko ufite ubwoba. Ntabwo byoroshye rufa ihangane yezu we mana ndakwinginze mfashe abagwire akiri rya none sibyo mana oya we nibishoboka muganga we mana wagiye hari hashize igihe kinini naramubuze ngo ngo ntiyagira cyo ntiyabimura we oya we niko bimeze bagwire byanze bagerageje biranga bagwire araducitse birangije ntibishoboka rwose we uragiye koko mvura yanjye kubera nitaraguteze amatwi ngo nkumve ahari iyo nguha umwanya wo kuvuga ntawugutwama mba narakuvuje bitari byaba ndabiwe iwe ubuse nzabaho ne niyi ntimba we mwihangane mbega intimba nsigaranye yo kukumenesha bagwire we mama yawe akanwa kanjye kakwatuyeho ibibi ngira ngo ndaguhana naho naragushoraga. Muri iki gice cya kabiri cy'umukino nyirakanwa katura ibibi wanditswe na Kubwimana Seraphine mwumvisemo bagwire mwakinewe na Mukeshimana Jeannette, Alpha mwakinewe na Twagirayeze Evariste,
Amariza mwakiniwe na Karangwa Liliane, Vuni Ngoma mwakiniwe na Niyitegeka Graciane, Lisi mwakiniwe na Mugeni Eme, Alexi mwakiniwe na Ndayambaje Jimmy, Muganga mwakiniwe na Mukirasubize Ernestine, Rukara mwakiniwe na Tuyishime Jadofis, Mukangango mwakiniwe na Nyirarukundo Beatrice, Ngendahayo mwakiniwe na Mukeshimana Musa, Mukakimenyi mwakiniwe na Uwamariya Cecile, naho uwabakiniye Olive ni Gasibire Antoinette. Umutoza w'abakinnyi akaba nawe wafasha amajwi akanayatunganya ni Mugiraneza Samuel. Ni mugira ijoro ryiza. Ikinamico.